noneho bashaka gukomereza ibyo basize bakoze hano hariya umugambi wa genocide kugira ngo bice abantu hari harimo n'ikindi kintu kimeze nk'uko francophonie irwana na anglophonie none francophonie turayiyoboye na anglophonie nayo turayiyoboye nababwira ko umuti uzakiza isi uri hano mu Rwanda muti mugwiza buriya aba yavangiwe n'ukuntu abameze hariya ni hataza kugira numfata ukundi wenda ngavuga ati buriya atangiye kujya hengamira kuri leta y'u Rwanda no njyewe nemera ko buri muntu hano ku isi ikintu akoze arakishyura ikintu akoze arakishyura byanze bikunze uko babakimbije muri 59 niko nabo babakimbije muri 94 cash nta bintu byinshi tutazatwirwa tunabazabaza ariko ngo kubera iki bigenze gutya ntago babatwikiye njyewe n'abanye nayo bakura ajyaga ambwira amagambo ajyaga ambwira ibintu byinshi akambwira uburyo batwikiraga abantu akambwira uburyo babirukankanaga bakirukankana abantu ku gasozi aka banyafurika igitangaje ntago bajya bakura tu commences à déshabiller une femme tu commences à prendre des machettes tu commences à aboyer là il y a quelqu'un d'autre qui est en train de prendre la vidéo la photo ça suffira pour te mettre en cage qui s'appelle prison cage pour chien c'est déplorable ntago byagakwiye ku bantu nkamwe muvuga ngo tout se paye ici bas murabizi neza ko tout se paye ici bas mwataye umuco gute kugeza ubwo murimo kugenda kujya gukura abantu mu mazu kugeza ubwo murimo kuvuga ngo operation bimisa Rwanda vous êtes fou quoi nta bwenge mufite ntago numva ikintu mugamije niba si vous voulez chasser les congolais de l'expression kinyarwanda retournez au Berlin en 1885 là où on a coupé où on a découpé l'Afrique c'est là que les peuples de l'expression kinyarwanda ont été éparpillés partout dans cette région. Bonjour ou bonsoir selon l'occasion, selon les endroits, selon les continents, selon les pays. Naramutseho mwiriwe byaterwa naho uherereye n'igihe mufite wumve ko ngusuhuje mwese rero turabasuhuje aho muherereye bari mu Rwanda abari muri Asia abari muri Afrika yose abari mu Burayi abari muri Amerika abari mu birwa abari muri Australia Canada abari hirya no hino ku isi mu mashyamba yose amwe imvura itagihita no mu butayu hahandi imvura itagigwa na rimwe mu mwana rimwe mu imyaka igashira ari myinshi nta mvura mwese mwumve ko tubasuhuje abo ngabo nabo tukiri kumwe hano ariko tuzirikanye n'abatakiri muri buno buzima abo tutakibubanamo mu buryo bugaragara ariko twizera neza ko tubana mu buryo bumwe cyangwa ubundi umunsi ku wundi abo ngabo ni abantu baba barabashije kunyura hano ku isi bakahaca mu bihe bitandukanye bakahasiga trace cyangwa se wenda abandi ntibanabashe kuyisiga kuko buriya nacyo ni igikorwa gikomeye kugira ngo uzanyure kuri iyi si uhasiga izina tuzirikana ariko cyane cyane abahanyuze baharanira amahoro nubwo bitabakundiye ko muhava amahoro muyabonye turi hano kugira ngo dutere ikirenge mu cyanyu ejo n'ejo bundi tuzayabone ayo mahoro nyine tuzabashe kusa ikivi mwateruye mukagisiga mutagisoje yego turangije kuramukanya rero ndabashimira cyane ku biganiro uburyo murimo kubyakira urabona ko noneho harimo improvement harimo progress harimo kuzamuka mu minsi ishize nabahaye ibiganiro bibiri ikiganiro kijya kibijyanye na ANC mbemerera ko mbakorera na documentaire nayirangije mu kanya irabageraho namaze no kuyiransa
irimira genda nyine muri muri internet mukanyira abageraho iki kiganiro gishora kuza kukugeraho iyo audio yo wayibonye nyamuneka muduhe ibitekerezo mutubaze ibibazo mwumva mudasobanukirwa ku bijyanye n'ibyo tuvuga mutwunganire ku byo mwumva twakagombye kuba twongeramo mu byo tuba tubaha kandi abafite namwe ubumenyi kuri ibi bintu mu budusangize kuko ntabwo ari ubumenyi umuntu umwe yihariye ntabwo ari ubumenyi umuntu umwe yihariye usanga nyine buri wese afite ahantu yagiye abinyuraho ndakabinyuraho bon hakaba n'abandi babibwiwe nabi birumvikana ari nabo nyine dukunda kugirana nabo ikibazo cyane ariko njye nshimishwa cyane n'abantu bamaze kubyumva ejo nimugoroba nibwo nari ndi kuganira n'abadamu batatu n'ejo ego abadamu batatu b'inshuti zanjye n'ejo cyane ejo bundi sinibuka neza ako ari ejo bundi abadamu batatu b'inshuti zanjye baje kwa kundi nyine wamuganira n'abantu online hanyuma bikaba ngombwa ko muza kuganira turaganira tugejeje hagati rero ahantu hose mba ndi akenshi nyine nisanga ndi muri ibi bintu bya muri ibi bintu bijyanye n'ubumenyi bwahishwe nibyo akenshi na kenshi uba usanga ndi kuganira nibyo bimbamo kubera ko murabizi neza nanabibabwiye niho igisubizo cy'ibibazo isi ifite gihishe ubumenyi mwahishwe cyangwa se ubumenyi twahishwe twese nanjye ndimo twaraganiriye rero umwe muri bo sinibuka neza izina rye uwo nibuka gusa n'umwe witwa Jojo niwe nawe inshuti yanjye wari wazanye abandi nanabasuhuza cyane umwe muri bo ahita avuga ngo hari niba ari umufurere cyangwa umupadiri baganiriye cyangwa umufurere waganiriye n'umushuti we aza kumuha igitabo hari abantu bafite ku bitugu byabo umutwaro uremereye kuba mu bintu ubizi neza ko ari ikinyoma ariko ukaba uroblije yo kubibamo kandi ukaba wumva nta mahitamo ufite wabona ubayeho ukavuga uti nta kibazo ndabigumamo abantu bafite umutwaro uremereye kuko ujya kuvuga ikintu donc uba mu kintu ubizi neza ko ari ikinyoma ubizi neza ko ari ubuyobe ubizi neza ko nta kintu na kimwe bizakugezaho mu bijyanye n'ijuru mu by'ukuri umeze nk'imfungwa yakatiwe urwo gupfa njye niko nabibona umeze nk'imfungwa yakatiwe urwo gupfa ubizi neza ko nta rukundo ufitanye n'Imana nubwo urwiri rw'ururirimba ku munwa donc urabizi neza ko inzira urimo ari ijyana kurimbuka ariko ukayigumishamo ntabwo nshaka muteze kumva navuze abafurere n'abapadiri ngo mugire ngo nibo bonyine ni benshi bari muri izi nzira z'amadini cyane cyane bari mu nzira za politiki babizi neza ko ibintu barimo ni ukuvuga ngo ubuzima bwabo ibyabo ni ukurya no kunywa bya hano ubundi ahasigaye umunsi bafunze amakofi nta kindi kintu kizaba kirenze kuri ibyo ngibyo ni nako babwirwa nyine by the way ni uko nguko babwirwa ariko mu by'ukuri iyo ugeze au-delà dans l'au-delà inyuma ya buno buzima inyuma y'ubuzima bw'ibigaragara usohotse mu mubiri hari ibintu byinshi usobanukirwa hanyuma ukabisobanukirwa trop tard ntacyo ugihinduye uyu muntu rero ngo yabahaye agatabo muri bwa butabo buto buto tujya dukunda gusoma natangajwe n'uko ngo harimo interuro ivuga ngo niba ushaka kumenya ukuri ufate ibyo satani yitirirwa muri bibiliya aba ari byo uha imana nurangiza ufate iby'imana nabyo ubihe satani noneho wagira ngo ni ubutumwa bugenda bukurikirana hari n'undi muntu nabonye wavuze ngo imana yo muri bibiliya yahemutse kuruta satani kandi nawe uraza kubireba ujye mu gitabo cya Yobu urebe ntabwo satani ariwe wazamuye igitekerezo cyo guhemukira Yobu cyazamuwe n'imana bimeze nk'aho yagambaniye Yobu kuri satani donc icyiza n'ikibi
bigendana bite cyangwa se bibana bite ku buryo usanga n'ubundi bikorana incompatibility ahubwo wowe bikagendana n'amahitamo yawe wowe hanyuma ubuzima bwawe ukabuma ruri gucira abandi ngo imanza ngo bari mu kibi nyamara wasanga ahubwo uri ari wowe uri mu kibi kubarusha cyangwa se ukaburi no mu bintu abantu bose baze bagushwaze bakugango ibyo bintu urimo ngo ni bya satani ukaba wacika intege ko kugatangira kugira ubwoba ko wumva ari bya satani wakagombye guhama hamwe ugashika mukavuga ngo ibi bintu ndimo eske ni by'ukuri kandi biraganisha ku mana ni nk'umwana je nabonye ari yatanze ikiganiro kuri Afrimax yiyise Luciferi kandi yambaye umusaraba wa Ank ariko abantu ntago babasha kumwumva Luciferi bivuga inyenyeri yo mu ruturuturu. Niba umuntu yabigereranya n'umucyo itabaza, Luciferi yarizamo na Lumiere ibintu nk'ibyo ngibyo. Hanyuma nyine na Illuminati abamurikiwe ariko wabivuga hahitazamo ka gatsiko kibanga bagahita bavuga bati "Ha ni mu mwumba akabyivugiye abyivugiye ibiki? Abyivugiye ibiki ko umukuru w'aba Illuminati umukuru w'aba sataniste yivugiye ko abantu ba mbere bari kumwe nawe neza neza abona atarushye atajya yirirwa narwana akurikira ashakisha ari abanyamadini abanyamadini ngo ntago ajya yirirwa bagenda kubera iki kubera ko mu by'ukuri bo bari muri cya kintu cicyuka bari mu kintu ki cyakarindagiza niko nakita bari mu kintu cy'igihu cyagiye kibiyubika ku bwenge nta kindi noneho iyo ndi kuvuga nkavuga nti abantu bari muri ziriya nzu bameze nk'uko ni nk'uko wabona wagira usoro ukabona buri mva iriho umusaraba n'ubundi umusaraba uri ku rusengero yes byo mvuga nabisubiramo byo mvuga ndabyumva neza kubera ko nuzu ukandakarira ubwo uri muri babandi nyine babizi neza ko barimo hari ari kari intumbi zibereyemo niko bimeze ubu ngubu harageze ngo tujye tubwizanya ukuri sibyo impamvu hageze ngo tujye tubwizanya ukuri ni iki nuko muhera mu gitondo muri nibature mukageza mu masengesho ya mu gitondo na nimugoroba na ya saa sita na ya ninjoro na y'iminsi irindwi mugafata amasengesho y'iminsi mirongo ine ngo hari n'abasenga y'ijana y'iminsi ijana hari n'abasenga y'iminsi mirongo irindwi n'ibiri hari n'abasenga y'iminsi mirongo itanu n'ibiri angana n'ibyumweru mirongo itanu na bibiri by'umwaka mwirirwa muvuga ngo abatari kumwe namwe bose bari mu mubi ntabwo ariko bimeze uwo mutari kumwe muri iryo dini ngo agomba kurimbuka kandi nawe uri ku rugamba urimo urarwana kugira ngo urebe ko wagerayo ariko utangiye gucira abandi imanza ko batagerayo ntabwo uragerayo ngo umenye ko ugezeyo cyangwa se ko ntabwo nawe n'ukuntu mbivuga iki kiganiro nateguye ibintu bikeya kugira ngo tubiganireho birimo bitambuka nawe urebe nawe ufungure amaso niba ushaka gufungura amaso ariko ko abisinzirije bo rwose ndumva nta n'ikintu kinini nzajya mvugana nabo ibintu byinshi ariko heureusement hari ababyumva hari ababyumva hari ababona n'impamvu sinibuka neza ikiganiro ne icyo ari cyo ariko ndibuka ko hari umuntu waje kuri commentaire ushobora kuba ari ikiganiro cy'ubushize kanze ndebe neza ndababwira avuga ukuntu abanyaburayi aho ngaho iburayi baba abarabu n'abirabura aribo bakora ibifuti byinshi ndabyibutse ni mu kiganiro navuzemo uriya mugore wa witakanye umugabo we nyine ngo yari yaramushatse afite imyaka 13 hanyuma bamaze kubyarana kane umugore asa nk'ukangutse ibintu biradogera aramubwira ati genda ushaka abakecuru bagenzi bawe noneho nyine njyewe nkaba mbona kuriya mugore nta makosa mari menshi namubonaho kuko niba uyu munsi aribwo abashije kureyariza yuko yari ari mu ihohoterwa akaba rivuyemo so what wenda amakosa nabona nuko avuga ati nzasambana nzaryamana n'uwo nshaka ako nk'ako niko kamwe aho kugira ngo wenda ashake umugabo umwe cyangwa se ashake ukuntu ibyo bintu yabikosora mu buryo nanone butagira ibyo bwangiza ariko nanone njye ntabwo namubaraho amakosa menshi nk'ay'umugabo wamufashe akamurya akamusambanya afite imyaka 13 noneho turavugana turaganira nyine turi muri komantere uriya muntu ahita avuga ati
ati ibyo bintu by'abantu basambanya abana rwose biriho ndamubwira nti no muri Amerika sinzi umuntu nabonye w'umwirabura muranyibutsa izina rye barasomye ibintu byinshi mu byukuri izina rye ni ndeti ngo w'umwirabura bakati imyaka runaka icyaha yagikoze muri 75 ubu hamaze imyaka 47 icyo cyaha kibaye bamuca ni mpoza marira nibwo navugaga ariko se ibi byaha byabaye muri za 45 uko tuzi ukuntu umuco umeze kwa kenshi na kenshi ubushobora gusanga icyo gihe muri 75 ariko abantu babyumvaga biriya byaha byakozwe n'abirabura gusa ni barakeri bagiye babikora gusa ni nabo ngabo ni James nde ninza kumwibuka ndamubabwira ariko nawe ushobora kumwibuka kuko izi mbuga nawe zibaho imihanda nawe uyihari uyiriho ndamugani hashobora kuba hari akandi gakino kabyihishe inyuma gatuma aba bantu bakunda gushinjwa bene ibi byaha akenshi baba ari abirabura ahita avuga ati rero ati ntabwo byagutangaza kuko hano dutuye usanga ibifuti byinshi abirabura niwe biba mu maduka abirabura niwe birirwa batwaye imodoka batagira ibyangombwa abarabu niwe birirwa bacuruza ibiyobyabwenge n'imogi n'ibindi aha mama hagatima nibuka ko abirabura n'abarabu twavuga ko muri iyi si ari bo bantu bizera cyane ugereranyije n'abazungu siko bimeze se siho bazaniwe Yesu Kristo se na Muhammadi hanyuma se birangira gute kugira ngo abari bo banyu baba b'abanyamafuti kandi ari bo bazaniwe Yesu Kristo na Muhammadi tuzi neza amateka y'uburyo 1611 hasohotse Bibiliya ya King James ndetse n'amagambo yayikurikiye witwa Willy Lynch n'abandi bagenzi be ibyo baganirijazaga abashefu b'abacakara donc aba les maîtres masters kugira ngo batangire kuyikoresha bacakaza babandi bacakazaga ku mubiri siko bimeze se hanyuma abirabura nyine barabwirizwa mu buryo buri masif utemeye ibyo bamubwiriza ahubwo akaba ari utotezwa barabwiriza cyakora nyine muri Amerika ho biba successful kuko kugeza uyu munsi leta ya Amerika leta zunze ubumwe za Amerika nicyo gihugu kigendera ku idini ariko kikanahindukira kikanakira bitewe n'uko idini ni umuco wabo idini ntago rimubuza gushyiraho dread idini ntago rimubuza kunywa divayi niba yayikoreye idini ntabwo rimubuza kubyina muri boate idini ntabwo rijya kumucakaza ngo rimubwire ko atagomba kudefiriza umusatsi we ngo awugire uko yumva abishaka idini ntabwo ribwira umuntu ngo yishyiraho yigire imisatsi mu ishuri niba yumva ariyo ashaka ngo buriya muzanarebe na hano ukuntu baducakaza batangira kuducakaza no mu bana bacu ntimubibona se nimubona ukuntu amashuri y'abana b'abakire abana baba bafite imisatsi ariko wagera mu babakene ugasanga basabwa guharanguza ngo ni isuku fine niba ari isuku se kucya wowe bandi babo batabaharangura bo ni ibintu nyine ubona ko aba harimo amaclasse kandi ayo maclasse akagenda akurikiza nyine ubuzima bwa bantu bahabwa kubamo cyangwa se bahatirwa kubamo donc ugahatirwa mu ugahatirwa kuba ubuzima bungana n'icyiciro cy'ubudehe cyawe ntabwo ntinya kubivuga wenda ngo naringiye kure ariko reka tuze muri iki kintu kijyanye no gushyira abantu mu idini nyamara ukaza gusanga mu by'ukuri nubwo wabashyize mu idini nta hantu bihuriye n'ubukiranutsi nta hantu bihuriye n'ubunyangamugayo nta hantu bihuriye no gusanga Imana harazamo icyo kintu nyine cya docilité kumvira cyane kumanuka hasi kumvira abagucakaza ukumvira abagutegeka ibintu bitari bibi mu by'ukuri ariko se niba ari ukumwumvira mu bintu bibi taje mbahingero z'ukuntu abantu bumvira mu bintu bibi murabizi muri kano karere kacu muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo haherutse kwaduka imirwano bivugwa ko yitwa M23 yongeye kubura intwaro n'ibindi ntabwo mbijyamo cyane kuko impamvu nashaka kubijyamo cyane sinzi niba ikiganiro nigeze kuba hano ku bintu bijyanye n'abanyamurenge nabyo nabivuzeho
Usibye ko ntazi niba ari abanyamurenge nyirizina batuma bariya abantu ngo bajye kurwana. Hanyuma ariko mu butaka bwa Kongo bukaba buriho imitwe myinshi y'iterabwoba, biti imitwe yitwaje intwaro n'ibindi n'ibindi n'ibindi. Hanyuma bakavuga ko M23 yo igizwe n'abantu benshi bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Gutyo. Ni nako bimeze abenshi bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda cyangwa ashobora kuba harimo n'abatavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, ariko nabo bayiyungaho bitewe n'uko babona wenda ifite impamvu. Hari ababona ko ifite impamvu, hari n'abandi babona wenda nta mpamvu ifite, ariko ukurikiye n'iryo zina ubwaryo bivugwa ko ari amatariki ni May 23, bivugwa ko ari amatariki bari bashyiriyeho amasezerano umukono, hanyuma bikarangira Leta ya Kongo itubahirije ayo masezerano. Ntago njya niyumvisha. Ejo nibwo nari ndimo kureba narebe nyaka video katambukijwe n'uwitwa Etienne Tshisekedi, ise wa Tshisekedi uyu ngubu uriho Felix, ise wa Felix Tshisekedi arimo kuvuga ati twebwe ntago twubahirije amahame agenga impunzi muri 94. Ubwo bari abantu bari bamaze gukora aravuga ngo le ngo bari bamaze gukora le gafere sinzi uburyo yise ibyo bintu ngo le betize ubwo bari bamaze gukora ibi betize wabo ngo bahise bahungira hano, bamaze guhungira hano avuga iwabo nyine muri Congo, bamaze guhungira hano itegeko rivuga ko bakagombye gushyirwa ku birometero 150 uvuye ku mupaka. Atariko siko twabigenje, ahubwo twarabaretse bakajya bagumya kujya gutwera kubuza amahoro aho baturutse nyine ariho mu Rwanda. Murabyibuka banavuga ko ngo mu Rwanda nyine ngo ni barwigere barwisubize. Ibintu nk'ibyo ngibyo birimo n'ubushotora nyine, iki umuntu yagutsinze ya nyine ariko ugakomeza mugakomeza gushaka gukurura ibintu bimeze nk'i nge ntabwo njya nemera ibintu byo kurwana. Nemera kandi njyewe reka nkwereke hataza kugira n'umfata ukundi wenda ngavuga ati buriya atangiye kujya ahengamira kuri Leta y'u Rwanda. No, njyewe nemera ko buri muntu hano ku isi ikintu akoze aracyishyura, ikintu akoze aracyishyura byanze bikunze. Uko babakimbije muri 59 niko nabo babakimbije muri 94 cash. Nta bintu byinshi tutaza twirirwa tunabazabaza ngo ariko ngo kubera iki bigenze gutya, ntabwo babatwikiye. Njyewe nabanye na nyogokuru yajyaga ambwira amagambo, yajyaga ambwira ibintu byinshi, akambwira uburyo batwikiraga abantu, akambwira uburyo babirukankanaga bakirukankana abantu ku gasozi. Aka Abanyafurika igitangaje ntabwo bajya bakura, kandi sosonde kretien ahangaha ndacyakomeza kwita ku kintu cyitwa idini. Etienne Tshisekedi yumvaga neza impamvu bari abantu bakagombye kuba barashyizwe icya mbere kure y'umupaka, bakabuzwa gukomeza gutera amahoro makeya mu Rwanda baturutsemo, urumva. Hanyuma bagera hariya niba ari n'impunzi koko bakamenya ukuntu bagomba kubana abo basanze hariya. Ndagira mbamenyeshe ko nagize amahirwe yo kugira umushuti wanjye wa hafi, ntanubwo ari ibanga, ni papa w'abana banjye yari yaraturutse muri biriya bice. Ukuri kose kw'imibanire abakongomani bagiranaga mbere y'uko interahamwe zihungirayo ndagufite gutya. Usibye abantu b'abajura wenda ahantu hose barahaba bakunda bashobora kuza gutwara amatungo bakavuga bati tugiye kujya gushimuta inkanu, ibyo ntaho bitaba, ariko ntago bajyaga bicara ngo bapfa amoko. Umukurambere witwa Mobutu yari yarabashije kubabwira ngo bandeko, vous êtes tous des frères, mwese muri abavandimwe. Bon, navuga ko hari uburyo yananijwe bitewe na ya colonialisme mpora mvuga. Buriya reka mbabwire, ntabwo ari impanuka kuba hari igihe cyageze Mobutu agatangira kubwira abakongomani ati mureke amazina y'abazungu. Hey, kavuga ati mubaye muyareke. 94 irageze abantu bahungiyeyo bazi ibyo basize bakoze hano, urumva. Noneho bashaka gukomereza ibyo basize bakoze hano hariya, ariko hakazamo n'izindi humeur
zivuga ko ari abakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda baje hano bijejwe Jordi baje hano bijejwe ko baje gutura baje gutata igihugu no kuki cyangwa se baje gabyivugira no mu materano bakavuga batanga mu Rwanda hangani wacu twaje kugwi hangani wacu kandi muzanya bibona bagwiriye mu nzego nyinshi n'iki ni ibintu biraho ngaho udashaka kubona ukuntu usobanura biraho ngaho nyine ntacyo binatwaye kuko hari umusanzu batanze ku gihugu reka tubivuge gutyo hanyuma abanyamurenge abanyamasisi abanyarucuru bano bantu bo mu burenge mu burasirazuba bwa Kongo batangiye kubona ko bari menase batangira kwirwanaho nubwo buryo hagiye havuka nyine imitwe kugira ngo bareke ko barinda ubwoko bwabo niki ariko bamwe muri bo bakabavamo bakavuga bati twebwe ibyo bintu mukora nta nubwo tubibashyigikiyemo nibiki abandi bakavuga bati ibyo bintu turamutse tubibashyigikiyemo leta yatanga uburenganzira ku bantu bose nkuko Mobutu yabutangaga bivuga ko ngo yanakoranye nabo cyane bakanamushyigikira bihagije kuko burango babamo abarwanyi bahamba uko uzabona abamo abakristu cyane ni nako abamo indwanyi zindi zizirika noneho wa mu Etienne Tshisekedi wumvaga neza ikibazo cy'abantu bahungiye hariya nibashyirwa kure y'umupaka hanyuma ariko bakajya no guhiga bashaka gusanisha n'abanyarwanda bahano arigendeye ubutegetsi buhawe umuhungu we ariko ubwo haruvuye ku butegetsi niki urabona bimeze gutya bamwe bakavuga bati abakabiliste bazagaruka aba Tshisekediste gutya ariko ndajyango nite ku kantu kamwe ko aho ngaho ni hejuru cyane muri politiki navuga uramutse ubigiyemo cyane ushobora no kubikoreramo amakosa abantu bashobora no kugira ngo hari uwushyigikiye cyangwa nta n'umwe nshyigikiye njye nta muntu njya nshyigikira cyane cyane iyo bigeze kuri kote yo kumena amaraso nta muntu n'umwe akagombye kumena amaraso yundi kandi reka mbabwire kano kantu kamwe d'après ce que je sais des Congolais nkurikije ibyo nsanzwe nzi ku bakongomani ntabwo nemeza ko bari abahungu nabonye barimo kwambura abagore ibitenge ntabwo nemeza ko bari ari abakongomani pure cyangwa se bafite ukuntu ndabivuga gute uzi ko ubona ibintu bikakurenga ukumva marira ejo numvise n'ikiganiro cy'umwana w'umukobwa umwe wafatiweyo wahezeyo bikankuga ko yimuka amasasa z'ijoro akajya mu kandi gace kugira ngo batamwivugana usibye ko hari n'abazanamo ibihuwa bagashyiramo ngo n'abatwikiye mu mapine kandi bitabaye donc ni ibintu byinshi ariko reka mvuge gutya abakongomani njyewe nzi abakongomani nzi ils sont paisibles ils sont très innocents kandi c'est bien vous les congolais mwavuze ngo tout se paie ici bas il paraît que vous croyez au karma no hanyuma se bigenda bite kugira ngo noneho bize kurangira urimo kwica umuntu umuhora uko yavutse none uko bakubwiye ko ngo ari umunyarwanda mukanya ukitambika imodoka ngo idatwara umuntu w'umunyarwanda mukanya ngo erega bari abantu si abanyarwanda bari ni abakongomani bene wanyu niba mushaka kumva ko atari abakongomani bene wanyu mugende mujye Berlin mubaze von Gotzen wagiye agafata ibihugu bakagenda babikatakata kandi ibingibi nabyo biri muri wa mugambi wa divise pour régner kakantu kwa kuntu ibihugu babonaga bifite amashagaga ibihugu babonaga bifite kuba byagira influence bagahita batangira kubipunja bakabigira gutya ngo ni ku Rwanda rwagenjwe n'u Burundi hanyuma Tanzania Kongo bikaba binini hanyuma ariko ntibizabatangaze bavandi ntibizabatangaze umuti ukizisi uzavano mu Rwanda mbambabwire mwabyanga mwabyemera umutuzakiza isi uri hano mu Rwanda kuko reka ngurugero muri 94 genocide ijya kuba hari abajya kure bakemeza ko
usibye kuba harabayeho kiriya kintu nyine cyo gusubiranisha harimo abantu kugira ngo no gutegura umugambi wa genocide kugira ngo bica abantu hari harimo n'ikindi kintu kimeze nk'uko francophonie irwana na anglophone none francophonie turayiyoboye na anglophonie nayo turayiyoboye nababwira ko umuti uzakivisi uri hano mu Rwanda muti mugwiza buriya aba yavangiwe n'ukuntu abameze hariya ni ibintu bya bivanga vanze bitajya bijya kuri gahunda nta gahunda nyine nuko nguko bimeze mujye mubifata gutyo nzajya mbibajugunyira ubundi wese yitoranyirize abaza kunyita interahamwe baze banyita interahamwe abahita bamagurukana ngo ntingoshyigeke inkotanyi muze munyita inkotanyi abambwira bati kucyo upostinga Kagame bambwire babimbwire nta kibazo nta kintu bintwaye umuntu uzakizisi uri hano mu Rwanda mu byange mu byemere mwikurunge mwikuruguture mupfe nabi mushyire ikirawure cy'amazi munda mwubikinda birashira mwubikinda birashira umuntu uzakizisi uri hano mu Rwanda isi nabibwiwe muri 2018 mbihuza n'ibindi byinshi cyane nari nagiye mpabwa mu bihe bitandukanye umuntu uzakiza isi uri hano isi ntabwo nzi ngo ni ryari ntabwo nzi ngo ninde uwo ntawe mbabwiye ariko umuntu uzakiza isi uri hano mu Rwanda nuko kurajyaga tubwira ngo umutindo ujya gupfa hinduka urwirungu naza gukoresha byahinde byamoko ni munsi akurize yajyaga yitaba ngo umuntu uzigiye gupfa ngahinduka urwirungu buriya uri umutegetsi ufite ubutegetsi hanyuma ugatangira kwarimanta ugatangira guhembera inzangano hagati y'abantu uyobora kaba kakudereranye biba byakurangiranye biba byakurangiranye kubera ko ntabwo amaraso ajya agwa neza ingoma ntabwo amaraso asama ingoma pe ibyo ngibyo mu byumve none amaraso amase abantu batagize icyo bagutwara utangiriye umubyeyi wari wigiriye mu isoko uramutangire ngo nukuba nari muremure ngo akaba ari inzoba ngo akaba afite isura idasa nk'iyangwarananutse mutangiye kumwambura ibiti iriya video nabonye irimo n'abagore ko none umwuka agira imana ce ne sont pas de vrais congolais là ce ne sont pas de vrais congolais que moi je connais non je ne crois pas nukuvuga ngo harimo imizimu y'abanyamafuti bavuye ahangaha bagenda bakajya kuvangavanga ibintu hariya kandi bakabivanga ku buryo bwapanzwe navuga rero ko Kristo ari umuvumo navuga ko idini ubwaryo ubwo iyo riva rikagera ari umuvumo mukavuga ngo mugwiza ngo yarasaze kubera iki dore buriya muri baraba wabonaga barimo kwambura bari abagore imyambaro harimo abitwa ba Jacqueline harimo abitwa ba Madeleine harimo abitwa ba Jean harimo abitwa ba Pierre harimo ba Damascene harimo iya de nom iya les innocents ugasanga umuntu yitwa innocent arimo hariya nawe arimo arica harimo arabaga abantu hariho n'abonabonye babaze barubara arya ariko byo byabaye mu myaka ishize ariko ce sont des mêmes problèmes qui continuent ugasanga abantu bafite amazina le nom biblique ngo Rebecca Rachel Jonathan ayo mazina nyine na urayumva le nom biblique hanyuma ejo none reka mbabwire rero le congolais reka laisse-moi vous avertir un peu laisse-moi le dire même en français vous savez qu'en 94 les gens qui ont chassé les autres, les gens qui ont commencé à chasser les autres, ils ont été appréhendés et punis. Quand tu dis, il n'y avait pas de médias sociaux. Aujourd'hui, il y a les téléphones. Tu commences à déshabiller une femme, tu commences à prendre des machettes, tu commences à aboyer là. Il y a quelqu'un d'autre qui est en train de prendre la vidéo, la photo. Ça suffira pour te mettre en cage.
en cage qui s'appelle prison, cage pour chien. C'est déplorable. Ntago byagakwiye ku bantu nkamwe. Muvuga ngo tout se paye ici bas. Murabizi neza ko tout se paye ici bas. Mwataye umuco gute. Kugeza ubwo murimo kugenda kujya gukura abantu mu mazu. Kugeza ubwo murimo kuvuga ngo opération bimisa Rwanda. Vous êtes fou quoi. Nta bwenge mufite. Nta bwenge mufite. Nago numva ikintu mugamije. Si vous voulez chasser les Congolais de l'expression Kinyarwanda, retournez au Berlin en 1885, là où on a coupé, où on a découpé l'Afrique. C'est là que les peuples de l'expression Kinyarwanda ont été éparpillés partout dans cette région. Bamwe bajya muri Congo, abandi bisanga bari muri bitwa Baganda bari mu Buganda, abandi bisanga muri Tanzania, hanyuma buri u Burundi nabyo bwitwa Urundi, Rwanda, hano ni Rwanda hara ni Urundi. Muraza kundakara ariko se sa. Rega tujye harageze ngo tujye tubwizanya ukuri hanyuma urakara rakara ariko nibura ukuri yakumvise. Sino tuzakomeza dushipote kugeza ryarese. Ariko nyine yo bavuze ngo Rwanda Urundi byakagombye kuba byubaka ubumwe cyane kurusha uko dushwana. Ntago tuje kukwaka aho uhagaze ngo tuhite Urundi Rwanda mu buryo bwo kuhiyitirira ni wanyu nyine. Ariko pourquoi pas se respecter? Respectez-vous mutuellement. Vous avez besoin de vous entraider. Abakongomani je uburyo nababwiwe bansi ndagera muri Congo igihe kinini ariko abakongomani nababwiwe nk'abantu umwe ateki isombe karitse sigasonga ubugari bite byanyu bite byanyu umwe ateki isombe karitse sigasonga ubugari bakarya yasombe undije nabagateka indi mwabaye mute mwahindutse mute ninde wabahinduye. Hano rero yo ntangiye ikiganiro ngavuga ngo ndazirikana n'abanyuze muri ubu buzima cyane cyane abaharaniye amahoro n'abataraharaniye wenda mu buryo bumwe cyangwa ubundi cyangwa bitewe nawe n'iki ukavuga uti uwo ngubanza ataraharaniye uriya yaraharaniye reka nigire muri Congo wenda tuvuge ubu aba bagabo uko ari batatu ko bose bapfuye uwitwa Mobutu yasanze Lumumba na Kasavubu Mumba. Donc mu kindi gice cy'ubuzima niho yabasanze. Mutekereza ko baganiriye iki ubwo bahuraga? Mwagahita abwira undi ati sha burya wampoye iki sha? Wampoye iki? Nese ntibirangiye nawe uje? Nsanze aho ndi. Mwarabyumvise ko umwami w'Ububiligi yasuye kiriya gihugu hanyuma ariko habayeho no kubagezaho ngo iryinyo rya Lumumba. Abantu rero nazi ukuntu bameze. Umuntu yahise ashyira kuri social media ngo mu kwakira iryinyo rya Lumumba ngo hari abantu barize ngo se buriya barijijwe ni iki? None se ahubwo kuki wumvaga batarira? Ariko les africains nanze no kwikora commentaire y'ibi bintu nanze kubikora commentaire kuko même si ashize imyaka myinshi si muri za 70 harira ibi bintu byabaye cyangwa muri 60 yes muri 60 bajya bamaze guharanira ubwigenge n'iki nibwo uwitwa Lumumba nyine yishwe Patrice Lumumba rimwe mu mazina avugwa muri Afrika nk'umuntu wabaye intwari kuri Afrika. Même si il était politicien, ce n'est pas moi qui est là pour le juger. Hanyuma ngo bakira iryinyo rye. Ariko kibaza kuri rino ryinyo. Niba atari bya bindi mujya muvuga bijyanye n'ubupfumu. Iryo ryinyo ngo ni rya zahabu, ngo niryo ryonyine ngo ryasigaye. Umubiri we ngo wajugunywe muri acide. Harya
ubwo igihugu cy'Ububiligi nyuma y'ino myaka bumaze sibyo nicyo kintu cyonyine cyavanywe muri Congo hamwe na cya gistatu kimeze nk'igitsina gore twabonye babaha. Donc toutes les richesses qui ont pillé depuis le Congo jusqu'en Belgique, il n'y a qu'une statuette et une dent en or. Mes amis, abanyafurikani ni imibabaro gusa. Hanyuma uwanyuye yarishwe yambuwe ubuzima abuzwa avutswa avutswa ibyiza yari agiye gukorera igihugu cye. Vous n'avez même pas le droit de le réclamer. Bien ngo tugire ikintu tunabaza et finalement il y a quoi? Uko ni ko muri West Africa kubwira. Il y a quoi? Et finalement il y a quoi? No kuvuga ngo nibura habeho minimum of respect. Un minimum de respect entre les colonisateurs et les colonisés. Kabis kuko ni nkaho umwe ni nka papa wundi hanyuma ariko buriya yakubera papa yagira ntabwo urakagira kanya ko kuba mubwira utari ko papa. Est-ce que je peux te poser une question? Nta bihari. Kandi nyine abantu bakabyakira gutyo bakanabyemera gutyo hanyuma bakanavuga bati amen amen. Hanyuma uwo muntu ndacyagaruka handi ku kidini kuko hano harimo umuntu wampangamye cyane witwa yiyise ngo ni grandma cares for you. Warakoze cyane kuri commentaire zawe. Uwo muntu utakwifuriza ko munabana muri ino si cyangwa se utakwifuriza kubaho neza muri ino si nawe ngo muyisangiriremo ibyiza biyirimo uzagasahura gace uvukamo abana bakicwa n'inzara abantu bakabaho mu mazu y'ibyatsi nta muhanda ntaki kurya ari ikibazo ari ukugomba guhiga inyamaswa zo mu mashyamba hari abakiri ibice usanga birimo abantu nyine batunzwe n'imirimo ya gakondo ubuhigi ubukanzi gukanda ibumba utuntu nk'utwo ngutwo nyine gutoraguriza kwirirwa uhiga kwirirwa utoraguriza gusoroma uwo muntu watangije icyo gikorwa cyo gusahura aho utuye warangiye muri Congo buriya ntabwo mafata nk'aho ari muri Congo ni muri Afurika kandi Afurika turayisangiye twakagombye kuba dusangira inyungu zayo cyangwa se tukana. Donc ibibazo biri mu gace kamwe ka Afurika bikatubabaza nk'aho biri iwacu kuko ruba ruriya abandi rutakwibagiwe urumva twari turi muri 94 ejo wundi muri Jenoside yakorewe Abatutsi imyaka itararengana 30 tayari muri Congo barimo barambura abantu barimo barabakorera ibisa n'ibyo twabonye hano urumva iyo ni Afurika. Hanyuma ugahita uza ukambwira uti ibyo bintu urimo kwigisha ibyo bintu urimo kuvuga bijyanye n'uburyo abantu bayoboka Imana ni ukuyoboka Satani ntabwo ari ukuyoboka Imana y'ukuri ibyo bintu ni abadayimoni ibyo bintu ni abazimu ibyo bintu ni imyuka mibi. Hanyuma ugahita unyemeza ko idini y'ukuri ari yewe mu Leopold II wohereje abapretre n'abamisiyoneri n'abapasiteri akabaha warning ivuga ngo mugende mubambura imico yabo muyibakureho mubibagize abakurambere babo ubundi mukore ku buryo babasumi batazigera na rimwe bazamura gatwe ngo batubuze kubasahura urumva neza batazigera bazamura gatwe ngo batubuze kubasahura uraza kumbwira uti oya yo ngiyo ni katolike nge ntabwo ndi muri katolike nge ndi muri pentecote nge ndi muri adeperi nge ndi muri
Adventiste, abo bose nabagiye ngo nabakobwa ba Roma. Ce sont des filles de Rome. Ce sont les filles de Babylone. Abo ngabo bose nababwiye ngo ntazagiruza kunkanga ngambire ngo njewe ngo nukuri ngo ngo nigisha cy'10 ngo twega dusenga kwa gatandatu ngo abandi bagasenga ku cyumwe ngo barabari mu nyamaswa mwese muri bamwe umugambi burya numwe umugambi ni wo gutuma umunyafrika azitwa Jean sibyo ariko akajya kwica uwitwa André kandi mwitwa amazina matagatifu mwitwa amazina mwabeshwe ko ari matagatifu aha niho mita mbabwirira uburyo les noms ils sont maudits. C'est la malédiction totale. Muzabyumva cyangwa mubyange wenda muzana bimpora muze munamvaneho je m'en fiche. Ariko nzaba nababwiye ukuri naberetse ibyo murimo ibyo ari byo. Mukanguke. Mukanguka mumenye neza ibintu murimo kuko ntabwo ari ibintu by'i Rwanda byo murimo. Ntabwo ari ibintu by'i Rwanda ni ibintu bigamije kubarimbura kandi buri wese amenya yuko byamurimbuye ari uko amaze gusohoka muri uno mubiri agahita abona burya bwose urugendo rwose amazemo ku isi yakoze ubusa hanyuma udutsiko tw'amabandi udutsiko tw'abajura udutsiko tw'abamafia tukagumya tukabihererana kubera yuko ubwenge bwaragiye bwarazindutse kenge barabuzinduye nta hantu na hamwe mufite ikintu kimwe cyo kubarengera umva nk'ibazo wakagombye kuba wibaza icyambere ese imana yabanje kurema umugabo kuri nosi cyakabiri ese inzoka yashutse umugore inzoka yashutse umugore ese ibitambo by'amaraso birakwiriye ese koko biriya bitambo by'amaraso bivugwa mu isezerano rya kera byahabwaga imana y'ukuri ese icyo muvuga ko cyabisimbuye mu by'ukuri igitambo cya Kristo byahabwaga imana y'ukuri hanyuma mukwire no kwibaza ngo impamvu tuvuka tugakura tugapfa ngo ni ukubera imbaraga z'icyaha ni ukubera ingaruka z'icyaha ibingibi ni mu byibaza byose mukareba uburyo mwabibeshyewemo mukabihaba bakagenda babacurikiranyiriza nta kuri na guke yakurimo nibwo muzasobanukirwa neza icyo wakagombye gukora mu gihe kiri muri buno buzima bw'ibigaragara kugira ngo niwinjira mu buzima bw'ibitagaragara uzabashe gukomeza kubaho hano mu isi nise n'intekerezo z'abasigaye munekerezo z'abasigaye naho ubundi abantu benshi nyine ngo mutegereje imperuka ngo ijuru rizazingwa nk'urupapuro imperuka nta yindi dore n'ibindi kubabwira imperuka n'ibindi kubabwira kuko nta wari kuzanga bihingutse muri za 70-80 gutyo imperuka n'ibingibi ndi kubabwira aya ngaya niyo magambo akongora iyi niyo aya niyo mabuye y'urubura rw'umuriro arimo kumanuka ava hejuru mu ijuru agwa ku isi kwisi ni muri bari abanyabinyoma baje kubabeshya aho ndimo kuvugira njye ibyo ndimo kuvuga birava mwijuru uwo bize gusenya birabihome kandi nta mpamvu bitazasenyuka tuzakomeza tuvuge muducambe muducyahe mutwirukane mutubwire ko turi aba satani ariko la fin justifiera les moyens mwakoze cyane mwese mwadukurikiye ubwo tubashe kubavamo ideni rimwe rijyanye n'ikiganiro twumvaga tugomba kubaha kuri ibi bintu kwari umushuti wanjye wari urimo kumbwira ati kuki utavuga ku bya Kongo kandi buriya hari ubutumwa watanga abakongomani bakabyumva bakareka nta kindi bari kugwa mu mutego w'abagome na za mafia zigamije kwikungahaza Afurika ikaguma itindahara nibakomeze nyine nonese ngire hano ubwo mfite ijwi rigera hejuru n'iyicano yanjye ntigira abantu benshi ubwo rero cyakora uzabona kino kiganiro akumva kimushimishije uzagihe mugenzi wawe n'undi agihe mugenzi we naho ubundi ngenda bisharinga mu magurupe bakanankuramo ubwo rero
ariko njyewe hari ikintu njya nyoberwa sibyo kubera iki ibintu byacu babishushubikanya sibyo hanyuma bakabaranyiza akagaruka akavanga ibingibi ngo na antikristo reka mbabwire antikristo nuwazanye idini yarangiza agahita atangira gupanga n'ikinyoma azakoresha umunsi twamuvumbuye nito muvumbura azahita twita antikristo ariko kugira ngo umenye ko ntari antikristo reka ngo kandi kamenyetso harantu najyaga ngura zino anka harantu najyaga nzigura hari umuntu wajyaga zinzanira nyine nagiye kumureba nsanga izo yazanye zose haje umuntu arazirangura arazitwara kugeza uyu munsi ntago nzi niba zararanguwe n'umuntu wagiye kuzikoresha wenda ku buryo ni time azambwira ati ndangira abakiriya bazikeneye ntago ndamenya niba zaratwawe n'umuntu wenda wamenye icyo zimaze akaba afite kominote runaka kuko hari uburyo uyikoresha utiriwe unayambara buri abantu benshi muzabona nimuzabone bagenda kuriya benshi barazifite mu mazu yabo urayifata ukayitunganya neza hari imihango uyikorera mara kuyikorera ukayibika muri valize yawe amafaranga akisuka ni ibanga mbabwiye njye sindabikora nyine ubwo amafaranga yisutse ntabwo muzabimenya urumva olala rero nagiye nsanga baziguze zose ariko natekereje ibintu bibiri kimwe cyo hashobora kuba hari umuntu wavumbuye imbaraga ziri muri ank kuko vuba ngo ndimo ndanabategurira ikiganiro kuri Edoris rya jisho rya Horace urabona ko nahano ndagafite sibye ko atari ryo neza ariko ni ijisho kandi muzi ikijisho bisobanuye hanyuma hari inkuru nigeze kumva y'umuhanzi umwe muri Afurika ukomeye wagiye gucurangira muri Canada agezeyo undi muhanzi waho ukomeye agura amatike yose undi ajya ku maradiyo arishima ngo igitaramo ngubu ngo we have sold out yageze kuri stage agasanga sare irimo ubusa kumbi amatike ye yageze muri Canada barayagura yose undi muhanzi w'icyamamara aho ngaho ngo arayagura yose igitaramo kirapfu bivuze iki rero bivuze ko aba bantu abanyamisaraba bashobora kumva ntangiye kuvuga anke bakavuga bati turayihiga tu aho izajya aho tuzajya tuyibona hose tuyifata tuyitwika aho tuzajya tuyibona hose tuyifata tuyitwika ariko muri ibeshya nkunda umuntu witwa Mitima Ituje niwe ujye umbwira ngo ibimenyetso ntabwo ari ngombwa cyane icyangombwa gikomeye cyane ni ikiri mu mitima y'abantu yes none se uwo mushuti wanjye wambwira ngo ukuntu abazungu ari inyangamugayo wagize ngo izo de manuel ntago birirwa babasukamo bibiliya nyinshi cyane ntago birirwa babafasha kujya muri Sunday school ntago birirwa bababwira ngo nimugire gutya umwana kurazi ko agomba kuba inyangamugayo kuko ubunyangamugayo buramugarukira sibyo l'univers est un miroir agakura bizi gutyo niyiba nawe jazibwa niyicana agomba gukunda amatungo agomba gukunda ibyaremwe agomba gukunda abagenzi bagomba kuvugana neza n'ababyeyi hari ibindi wowe wakuze bakubwira Sunday school ugakura bakubwira school l'école du sabbat ugakura bakubwira agati igisimu igihe kikagera akaba ariwe ujya gukora amanyanga kugeza ubwo ujya kandi uri umukristo warabatijwe kugeza ubwo numvise ko ngo hari naho bajyaga bajya kwica bageza ku isabato bakarambika imihoro bakajya gutangira isabato by'ubugoryi ibintu by'uburofu idini nta gakiza karirimo niba mujya ngo ndababeshya mukomeze murebe ibiri muri Kongo hariya 90% n'abakunana 90% b'abakongomani ni abakristo Plus de 90% des Congolais sont des chrétiens. Sinzi niba bakunda no kuba abayisilamu cyane. Sont des chrétiens. Mugende murebe ibyo barimo gukorera abagenzi babo. Peo zame, amahoro kuri roho z'abakongomani bagiye batambuka hariya mu bihe bitandukanye. Cyane cyane rwose ngiye nakunze umusaza sinigeze nkurikira cyane filozofiye Etienne Tshisekedi yari afite
yarafite ibitekerezo byagutse birenze ibyo byuko wenda ba cyangwa wenda nuko yarwanya ubutegetsi nta wamenya buri muntu arwanya ubutegetsi agerageza kugira ibintu akosora nubwo wenda hari aba babyumva nabi ariko reka tuvuge ngo uko byagenda kose nyamuneka mugaruke kunyigisha abasokuru banyu babahaye mugaruke kuri mobutisme mubyibuke neza mumenye yuko yajyaga babwira ko vous êtes des frères n'ibindi twaganiriyeho rero twavuze nyine cyane kubijyanye na idini n'ubukoroni no kuribamo kandi nanone ntibikubuze kuba umunyamafuti ibintu nk'ibyo ngibyo abari kugira ngo tugende tuganira twungurana ibitekerezo nawe washyireho igitekerezo cyawe kandi ukande like ukande share ukande subscribe ubundi tujye dukomeza tubane ukande no kuri cloche de notification akayogera bye bye.